bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu murenge wa Muyira mu karere ka Nyanza barasaba ubufaransa bugiye kuburanisha Hategekimana Philippe alias Biguma kuzatanga ubutabera bushyitse akaryozwa uruhare yagize mu icwa ry'abatutsi basaga 10,000 bari bahungiye ku musozi wa Nyamure. Mvuka mu murenge wa Muyira mu karere ka Nyanza akagari ka Nyamiyaga. Mu gihe cya jenoside mwari mufite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 13. Urugendo rwawe rero uko wahungiye kuri uyu musozi nuko byagenze? Yewe navuye iwacu mu rugo baraye bavuza amafirimbi ku ngo zacu, ubwo ndavuga imiryango y'abatutsi. Barengaga umuryango w'abahutu bagahita bagera ku muryango w'abatutsi bakavuza ifirimbi, ariko ntumbaze ngo ni bande. Twumvaga amafirimbi gusa, ntabwo twari tuzi ibyo ari byo. Ubwo hari ku itariki 7 Habyarimana yarayapfuye, nibwo batangiye kuvuza amafirimbi iwacu. Tukavamo duhunga ya mafirimbi tujya kwihisha mu mibyuko y'amasaka n'intoki, bwacya ku manywa tukagaruka mu rugo. Ku manywa nta gitero byazaga, nta n'amafirimbi yavugaga, tugakora imirimo isanzwe n'ababyeyi bakaguma aho ngaho, nta mirimo yindi yongeye gukorwa ku gasozi. Tugateka tukarya, byageza ninjoro amafirimbi akagaruka. Ubwo byahereye ku itariki 7 bigera kuri 19. Kuri 19 z'ukwa kane nibwo batangiye gutwika iwacu mu kagari ka Nyamiyaga mu murenge wa Muyira. Twari twajyanye, nari najyanye igihe umwana warayavutse kwa muganga kumukingiza, mutwaje mama we ku kigo nderabuzima cy'Imigina hakurya muri Ntyazo. Ubwo iwacu muri Muyira byageje nk'isaa 4 z'amanywa kuri 19 barahatwika, tubona imyotsi iracumba. Uwo mumama nari natwaje umwana ni umugore wa musaza wanjye, ahita ambwira ati tugende twebwe twari tumaze no gukingiza. Nyuma yacu hari hamaze gukingiza abantu 3, noneho uwo muyobozi w'ikigo nderabuzima cya Migina niwe watubwiye ati nimuze murebe ibaye Muyira. Turagenda tujya kubireba, muri kwa gutwika barengaga urugo rumwe rw'umuhutu bagatwika urw'umututsi. Mumama twari turi kumwe kubera ko yari umuntu mukuru yarambwiye ati waje tugende. Turagenda tugeze ku isantere ya Migina tuhasanga abaturage benshi cyane bahunze. Tugiye kubasanga baratwirukana bati nimugende ku musozi wo kukamabuye hakurya yaho, niho abatutsi bari naho twe turi abahutu. Nabajije uwo mubyeyi wari wabyaye twari turi kumwe, ndamubaza ntese kuba bavuze ngo ni abahutu twebwe tugiye mu batutsi ni ukuvuga iki? Yarambwiye ati ubwo ngubwo aka ni agatsiko k'abahutu karimo karwanya k'abatutsi, karimo karwanya abatutsi. Hoje rero tugende, ahita ampekesha umwana wari ufite urureri, arambwiye ati muheke n'ubundi ntazabaho. Turagenda tugeze kuri uwo musozi rero wa Kamabuye hakurya y'iwacu, twahasanze abaturage bose b'iwacu b'abatutsi. Nta muhutu wari urimo, hari harimo umuhutu umwe witwaga Bugegera. Yahageze ate? Yajyanye n'inshuti ze z'abatutsi. Hari ukuntu uwo muryango w'abahutu kwa Bugegera twari duturanye twasangiraga ibintu byose, yatwiyumvagamo rero ahita ajyana n'abaturage b'abatutsi bari baturanye. Bageze kuri uwo musozi rero niwe watubwiye ibyabo, aratubwira ati buriya rero ntimugire ngo ni uguhungira kuri uyu musozi, ahubwo bagamije kuza kubica n'aha bazahabasanga. Aratubwira ati mu murenge wa Muyira hari abantu 10 bagiye mu nama. Aratubwira atubwiramo na Muhutu Adaruberi wari umuyobozi w'umurenge wa Muyira ngo niwe wari uyoboye iyo nama. Arabitubwira byose ati ahubwo icyiza ni uko mwahungira i Burundi. Abagabo n'abasaza bari kuri uwo musozi bafashe umwanzuro w'uko bagiye guhungira i Burundi. Mu kuzamuka bukeye bwaho kuri makumyabiri mu gitondo bujya gucya, nibwo twafashe inzira ngo duhungiye i Burundi. Turagenda tugeze icy'imvuzo baraturasa, tuhasanga ibitero
turatatana. Bamwe barakomeza baragenda abandi duhita dukata uyu musozi. Ikimvuzo ni hepfingi gutya duhita tuzamuka uyu musozi tuzamuka kano gahanda duhita tujya hejuru hakuri Nyamuri. Twarahabaye rero batubwira yuko abana n'abagore tuzajya dutoragura amabuye. Ni wo murimo twakoraga wa buri munsi. Tugatoragura amabuye tuyashyira mu myenda yacu, udukote twambaye, ibitenge bambaye, tukayatoragura tuyashyira abantu bakuru. Nabo ba bantu bakuru ibitero byagezaga mu masaa yine bikaba biraje. Barayikusanyaga mu gitondo mu masaa yine ukabona baje ari benshi cyane. Bazamukaga uyu musozi tubareba ahantu hose uyu musozi uritegeye. Aho wabaguri hose kuri uyu musozi, warebaga hakurya no hakuno no hirya. Ukabona imisozi yambaye abantu n'ubuhiri, ubuhiri n'imihoro n'imiheto n'imyambi n'amacumu bakaza. Batangira kwinjira mu musozi wa Nyamure, abatutsi bagatera amabuye. Twatoraguraga amabuye tugashyira abantu bakuru bagahita batera bya bitero bije bakabyirukankana. Nabo bari bafite imihoro kandi, abatutsi nabo bari bafite imihoro bagiye bambura abirukansi. Birukansi abo ngabo. Abatutsi bari ku musozi, abahutu bazaga bateye bagahita babambura intwaro bakagenda ejo bakagaruka. Biba gutyo bigejeje kuri 27 rero nibwo twagiye kubona tubona imodoka zirazamutse z'abajandarume. Noneho tubona baparitse hano baraza. Noneho baratubwiye bati mutoragura amabuye vuba vuba. Turayatoragura nk'uko bisanzwe. Muri kwa kuyatoragura twabonye imodoka, twebwe dushaka kwizara kwireba imodoka. Urumva nawe abana bo mu giturage tutari tuzi imodoka, tutari tuzi abasirikare, twamanutse twiruka tuza gutoragura amabuye hasi cyane kugira ngo twigerere kuri za modoka. Zari imodoka nka zingahe? Yari imodoka imwe ipakiye abajandarume. Noneho tumva baravuze ngo ni abajandarume, abandi abana bakavuga ngo ni abasirikare, ariko bari bambaye imyenda ya kijandarume. Abantu bakuru baravuga ngo ni abajandarume. Noneho rero bategetse abaturage, uwo mukuru wa jandarumori ngo bitaga Biguma, yategetse abajandarume ngo bagote umusozi, abaturage bagote imbere, abafite ubuhiri babanze imbere, abafite amacumu n'imiheto bakurikireho, abafite imihoro bakurikireho, baba ba gatatu. Inyuma yabo rero niho haje noneho ba bajandarume baragota. Yewe nari mpahagaze iruhande rwabo kuko twari twamanutse umusozi twageze hasi. Abana nta nicyo badutwaraga, baraturekaga tukabumva. Noneho ubwo baragose gutyo batari batangira kwica no kurasa. Noneho bahita barasa uwo mugabo wari ubayoboye Biguma, niwe wahise arasa isasu rimwe rihita rifata umugabo wari mu mpinga aratumbagira. Baravuga ngo uwo muntu ngo yitwa Soso. Noneho ni amasasu. Ubwo batangira kurasa rero. Bararasaga amasasu hejuru mu musozi. Noneho abamanutse biruka nka bahunga bagahita babatema. Ba bandi b'ubuhiri, ubuhiri bwabaga bukwikiyemo imisumari. Bagahita babatema. Urokotse ubuhiri ntarokoka umuhoro, urokotse umuhoro ntarokoka umuheto. Barabatemye. Noneho twebwe kubera ubwoba twaciyemo, nge naciye munsi. Munsi y'amaguru yabo. Iyo bazamukaga bareba abagabo n'abagore bakuru, abana ntibabitagaho. Ubwo naciye munsi aho ngaho ndiruka. Ngeze hasi tuhasanga ibitero binini by'abo bajandarume. Noneho ubwana bakagenda babwicaza. Uvuyemo wese mu musozi bagahita bamwicaza hasi. Ni muri ubwo buryo agiye nicaye hasi aho ngaho rero baravuga ngo Biguma, ngo mwabana mwe ngo nimwigumire aho ngaho, ngo Biguma araza abijyanira iwe. Twarahagumye rero bararasa umusozi umunsi wose, bararasa burindira bugeza nijoro. Bugeje nijoro nibwo bamanutse, ariko twebwe tubonye bamanuka n'ababicanyi bose bamanutse, nibwo bahise baza bajya mu mamodoka twe ntibatwitaho. Ubwo rero jye nari ndi kumwe na murumuna wanjye duhita tugenda, ariko nta wundi wo mu muryango wanjye wahavuye. Twahise tugenda tujya kwihisha muri utu muduhuru twose two hepfo y'umusozi. Kuri uwo musozi haguye bangahe mu muryango wawe? Iwacu mu rugo iwacu twari abana 11. Nitwe twenyine twavuyemo, haguye abantu 9 bo mu rugo iwacu. Ubwo tuvamo turi babiri.
tumaze kuvamo rero ubwo ngubwo baragiye natwe turazereramwe aho ngaho tubura ahantu turi buge uwo mugoroba bamaze kugenda ninjoro nibwo twasubiye mu musozi yewe nasubiye mu musozi wa Nyamure twabuze ahantu tujya yewe na murumuna wanjye twabuze ahantu tujya dufite ubwoba iryo joro bumaze kwira bambitse imbwa imbwa ziza guhiga aho twahe turi mu gashyamba kwa munsi ya Nyamure twabuze ahantu tujya ahubwo duhita duhungira ahandi bicaga abantu mu musozi tuhageze dusanga abantu bapfuye abandi barimo baragaragurika batarashira mu mwuka mu gitondo kare nko mu masaha atatu nibwo baje gusonga no gucuza imyenda n'ibindi bikoresho byose byari biri kuri Nyamure hari amasafuriya hari ibintu byose byari bihari batekagamo barabitwara abo basanze ari bazima barabica abo basanze bakineganega bataranogoka ubwo twavuyemo twirukanka ntago batwitayeho ko twirutse turi babiri ntago batwitayeho ahubwo bagiye gutanguranwa imyenda n'ibindi bikoresho byose byari kuri Nyamure twebwe duhita tuhava gutyo ariko uwo biguma yasize bajya kwinjira mu modoka bamanutse umusozi bataragera ku modoka yarababwiye ngo mugende ngo mushakashake ngo no mutubande ngo no muntoki ngo nutwo ngutwo twose twirutse ngo mutumaremo naramubonye n'ubu wamunyerekana mumenye nuko ubwo rero nuko bagiye abandi nabo batangira kwambika imbwa bakabyuka buri gitondo bakabyuka biruka nk'abahiga babandi yababwiye ngo bazabahige mu migezi no mu misozi no mu ntoki ejobundi rero muri ino minsi wumva yuko yafashwe agiye kuburanishwa wabyakinute njyewe bampamagaye bambwira bambaza bati warokokeye kuri Nyamure none hari umuntu waba ufiteho amakuru witwa Biguma uhagarariye ibuka mu rwego rw'umurenge wa Muyira arambwira ati hari itsinda rero rizaza gukora iperereza ku bantu barokokeye kuri Nyamure ntamubwira nti ndahari rwose naraharokokeye natanze n'ubuhamya bwaho mu ishyingura ati tuzaza ubonane nabo nje rero barambwira bati uwitwa Biguma twaramufashe yarafashwe ari mu Bufaransa ni atuzaze kumutanga turagira ngo uduhe amakuru yo kuri Nyamure uku rero nyabahaye niko nawe nabona yabahaye hanyuma nyine wakiriye ute ufashutse kuba noneho umuntu nawe uvuga uti naramubonye mu bwicanyi bwahakorewe akaba agiye kuburanishwa ni ibintu wakiriye njyewe nkimara ntabwo mbyakiriye none ahubwo nabyakiriye kera nkimara kumva ko yafashwe n'uburyo ubwicanyi bwabereye kuri Nyamure bwaragashinyaguro kandi haraguyemo n'umuryango wanjye n'imibereho nagize nyuma y'ubwo bwicanyi nakorewe nabyakiriye neza numvise yuko natwe dufite abantu bo kuturengera bakatumenyera uwatugiriye nabi ahagaze imbere y'ubutabera azabazwe ibibi yadukoreye wowe nyuma y'imyaka 29 yose izina Biguma izina Philippe risobanuye kiri buzikuru kuri jyeyo numvise Biguma numva umuntu w'umugizi wa nabi bitewe n'uko abatutsi n'abahutu bene aha ngaha bari babanye neza kugeza ubwo banaduhungiyemo bagatangira kutubwira ayo makuru nababwiye numvise yuko nkurikije n'umibanire nabonaga dufitanye nahise numva ko Biguma ari we wazanye ubwo bwicanyi numva rero kumubaza ibyo yakoze bwaba ari ubutabera bushyitse icyifuzo ufite kuri urwo rubanza icyifuzo mfite nuko Biguma yaburanishwa twese tukabibona tukamenya n'icyo ubutabera bumugeneye ntabwo kumukina aha ntabwo kumukina aha ngaha ntabwo kugenda ubabwiye ko ntabwo hano hari muri komine ntihazo ntabwo akomoka muri ntihazo namubonye ari mu kazi nk'abandi abakomoka ntabwo mazi Rwandagije Imana Athanase ndi perezida wa Ibuka mu murenge wa Muyira ubwo Muyira ni umurenge uherereye mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo ni cyahoze ari prefegitura ya Butare superfegitura ya Nyabisindu komine Ntyazo segiteri Nyamure
kagari ka Nyamure cyangwa se hafi y'umusozi wa Nyamure. Hategekimana Philippe uzwi ku izina rya Biguma, tumubona nk'imbarutso, tumubona nka origine cyangwa se origine, tumubona nk'intangiriro ya Jenoside yakorewe Abatutsi kuri n'umusozi wa Nyamure, kuko Abatutsi bari bahari barenga 111 bari bagerageje kwirwanaho. Ariko Biguma Hategekimana Philippe tubona ariwe mbarutso cyangwa se ariwe ntandaro yo gupfa kw'Abatutsi bari bahungiye kuri uyu musozi. Kubera iki mumubona nk'imbarutso? Murakoze cyane. Impamvu tumubona nk'imbarutso nuko ibitero byari byatangiye kuza by'intagondwa z'Abahutu byaga bifite imihoro, impiri n'imiheto, ntago byari byabashije kugera kubwicanye nk'uko babyifuzaga. Bicaga bakeye ariko ntago bari babigeraho. Rero impamvu tumufata nk'imbarutso nuko ari we icyambere kugira ngo izo ntagondwa z'Abahutu nizo nterahamwe zibanze zigota umusozi ni mobilisation yakoranye n'ubuyobozi bwa komine Nyazo na komine Muyira, bwa komine Muyira bwayobowe na Muhutu Adalbert. Habaho mobilisation, intagondwa z'Abahutu zizenguruka n'interahamwe bazenguruka umusozi. Nawe azana abajandarume bazenguruka umusozi, arangije ababera role model cyangwa se ababera exemplaire, arasa isasu rya mbere. Niyo mpamvu murakoze kugira ngo abo bantu baze. Ruvaho ko hari mobilisation ya komine Ntyazo na komine Muyira yatumye izo ntagondwa z'Abahutu ziza kandi zikizezwa umusanzu, niko nabyita, zikizezwa umusanzu w'abantu bitwaje imbunda. Nuko mu gihugu cy'u Rwanda iyo bavuze genocide, iyo bavuze yenda ijambo izina bagosora, bumva ari imbarutso ya genocide. Rero twebwe inaha twumva Biguma cyangwa se Hategekimana Philippe. Iyo twumvise genocide inaha twumva, nubwo yakozwe n'abantu benshi, ariko twumva imbarutso nyamukuru ari Philippe Hategekimana bakunze kwizwi ku izina rya Biguma. Rero navuga ngo twababajwe cyane na genocide yakorewe Abatutsi, ariko nanone dushimishijwe n'ubutabera abarokotse genocide yakorewe Abatutsi bagiye guhabwa, tugiye guhabwa. Kuba yarafashwe akabafunze akaba agiye kuburanishwa nk'abarokotse genocide, ahangaha ni iki mwiteze, ni iki mutegereje ku rubanza ruzaba? Iyo dukurikije ubutabera bw'ibihugu bitandukanye, ariko reka yenda nivugire ku Bufaransa, twebwe twizeye ko Bufaransa buzaduha ubutabera, kandi nibaduha ubutabera twumva aricyo tuzaba dukeneye, kandi twumva tuzabubona. Ari kuba byiza ya acirwa urubanza hano yakoreye ibyo, kuko haba hari ibimenyetso bifatika ku buryo kwirengagiza, nk'uko tujya tubona ababyirengagiza bahakana batemera icyaha uwamujyana i Nyamure, nibaza ko yamwibutsa ibyo yakoze. Uwamujyana na hano kuri stade ya Nyanza hano hepfo niho urwibutso rwabanje, ariko rwarimuwe, hari bariyeri, niho bajyanaga abantu bose bakabicira bavana hirya no hino aho hose bakaza bakamena hano hepfo. Umuntu amwibukije murebana ku maso ukagenda ukahamwereka ukahamwibutsa, byagiriwe hari icyo byatanga. Ariko nanone habayeho kugira abagaragaza ibikorwa bye ari abo bafatanije, ari abamubonye, ari abo yagiriye nabi, hakabaho kubitanga. Turizera ko igihugu cyacu kizadukurikiranira, ariko bibaye byiza akazimo twamwibutsa hano kuri stade, twamwibutsa hariya aho bitaga kuri Foruje ku bigega, twamwibutsa Nyamure, twamwibutsa hano ku Rwesero, dore yaranatuye hirya ahangaha. Hari abandi bahekuye abadamu bantu batuma abapfakazi bafungiye muri gereza za hano mu buryo bw'ubuti, byibura iyo bamukatiye igihano abapfakazi bano batumutwa mu gikomere. Hari aba twagize n'uruhare muri nkiko gacaca, nkanjye nabaye inyangamugayo ya gacaca. Hari abarangije ibihano, hari n'abandi bakirimo. Iyo agusabye imbabazi
cyangwa se agacibwa urubanza ukurikije ubuhamya bw'abantu bamubonye umva bigukoze ku mutima kandi rero anaje no byaba hari aba bakoranye bakiri muri gereza hari n'abarangije ibihano bamwibutsa bakamwibutsa ibyakozwe ategeka imana yari umuyobozi ntiya n'uyu muyobozi woroshye ubwo yari n'umuyobozi mu bakwiye kuba barinda abaturage cyangwa ko yari umujandarume umujandarume ubundi icyo yari ashinzwe ni ukurinda abaturage aho kugira ngo abahohotere cyangwa se abice icyo bitanga rero ni isomo biratanga isomo ku bantu ko nta muntu uri hejuru y'amategeko byumvikane neza abantu bose icyo wakora cyose waba umuyobozi wabo umuturage iyo ukoze icyaha tukagira imana nka kuriya akaba bikurikiranyeho ni isomo rihabwa n'abandi kugira ngo abantu bumve neza ko ejo bundi umuntu wese agomba kwitwararika ku mategeko tukaba tunashima rero ko umuntu wari umuyobozi nka kuriya w'umujandarume ufite intwaro wayoboraga abandi akaba yarabayoboye mu kwica abantu icyo gihe iyo akurikiranwe n'aba bandi baba barakurikiranywe mbere hano haba muri gacaca cyangwa se n'izindi nkiko bigaragara ko uwabayoboye nawe akurikiranywe nabo bituma byibura bumva ko batarenganye cyangwa se ko hari ikindi kintu baba barazize kuko n'uwaba bibashoyemo n'uwabayoboye nawe yakurikira uretse ku musozi wa Nyamure muri dosiye ya Biguma havugwamo ko yanagize uruhare mu bwicanyi bwabereye ku musozi wa Nyabare uri mu murenge wa Rwabicuma avugwaho kandi kwica cyangwa se kwicisha uwari burugumesitiri wa Nyazo witwaga Nyagasaza Narcisse avuga kandi mu bwicanyi bwabereye muri Zari ubu ni mu murenge wa Kinazi anashinjwa gushyiraho no gushyirisha za bariyeri mu duce dutandukanye twa Nyanza no kugira uruhare mu nama zagiye zitegura zinashyira mu bikorwa ubwo bwicanyi bwabereye muri utwo duce nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi Hategekimana Alias Biguma yahungiye mu Bufaransa mu mujyi wa Rennes yari yarahawe ubwenegihugu bw'iki gihugu mu mwaka wa 2005 akaba yarakoreshaga amazina ya Philippe Manier mu mwaka wa 2018 yafatiwe mu gihugu cya Cameroon ajyanwa mu France impapuro zo kumuta muri yombi zatanzwe n'u Rwanda mu mwaka wa 2017